Je bavandimwe mukurikije ijwi ry'abarangi TV cyane cyane abahereza dusangiye umurimo ndetse n'abana barangi uyu mwanya twateganyirije kugira ngo tubagezeho urugendo twagiriye muri Uganda tugiye gusura abagande babuza abarangi twagira ngo rero tubabwire abatabizi ari abazi abarangi n'abatazi abarangi yuko abarangi bakorera hafi ku isi yose nuko tutabizi ariko icyo tuzi ni uko muri ibihugu bidukikije East Africa yose abarangi bakoreramo nubwo bamwe batavuga abarangi bamwe bavuga abacezi abandi buri gihugu kigenda kigera mu muco wacyo ariko mu rugendo twagenze twakuye ko abarangi bakorera muri Afurika ubwo wenda buhoro buhoro tuzamenyana n'ibindi bihugu byaba bifite abarangi cyangwa se ubuvuzi buvuza imbaraga z'Imana nta kindi bifashishije rero byaduteye akanyamuneza ko kugira ngo tujye muri iki gihugu cy'abaturanyi twavuye hano ku itariki esheshatu zo kwa kane mu gitondo cya kare mu masaha moya zibura ngira ngo twari turi ku mupaka mupaka twarahageze nk'abasohotse igihugu ariko kubera ko twari benshi murumva twahagurutse hano abahereza n'abana b'abarangi twe tugeze hafi kuri makumyabiri n'icyenda abahereza bari bambaye umwenda uranga umurangi ndetse twambaye n'amakarita aturanga muzajya batabizi batazi abarangi cyangwa se ababona mukabona ko hari ibindi ahubwo iyo duteranye za mpano ziragenda zikavura za ndwara zaba abandi dusanze ziba abandi baje batugana baba bazi abarangi baba batabazi Imana wenda ngarukire ku Mana hari abantu benshi bitiranya kuko Imana yo ivura imbaraga z'Imana zivura zitakoresheje nka bizinesi bagira kuko iyo uje urwaye ufite impano wazikugarije ufite ibintu byo mu miryango ufite za karande buriya marayika arakuvura kuko we ntabwo acuruza niyo mpamvu rero twebwe dukunda gusurana guterana tukagenda ahantu tugiye icyo tugize amahirwe tukaba turi abahereza benshi cyangwa mu yandi magambo abatazi abarangi bo kuvuga ngo umuhereza uzakurikirana ijwi ry'abarangi TV yakwibaza ngo abahereza ni iki abahereza ni abafite impano yo kuvura bivuga ngo rero iyo duhuye turi benshi abahereza bafite za mpano bavura ba bantu bahateraniye cya giterane cyangwa se ryakoraniro ry'abana b'abarangi hakaba harimo n'abahereza ni ukuvuga marayika atangira akazi ke ko kuvura hari benshi muzabona batanga ubuhamya kuri ijwi ry'abarangi nshishikarize n'abantu bakurikirira ijwi ry'abarangi ntabwo ari rya abazi abarangi gusa ahubwo ni iry'isi yose kuko bavandimwe muri ibi bihe
hari indwara zayoberanye hari indwara zananiranye ubu muzareba abantu benshi bajya mu mavuriro ya kizungu ntibashobora kubona igisubizo bagasanga bapima banyuza muri bya byuma byabigenewe ntibabona uburwayi iyo batabonye uburwayi rero ngira ngo nta n'imiti banaguha aho ngaho ndakangurira abakurikira ijwi ry'abantu cyane cyane abazumva ikiganiro rwose tumaze iminsi duhura n'ibibazo byinshi by'abantu bajya kwa muganga wa kizungu ntibashobore kubona ibisubizo atari ukuvuga ngo ntibarwaye ahubwo ari ukuvuga ngo bafite indwara zitavurwa n'iyi miti ya kizungu rero bavandimwe abanyarwandakazi ndetse n'abandi abanyamahanga haba muri Afurika haba hakurya y'amazi za Buraya za Amerika za Oceania bamenya iyo bwezi niyo mpamvu twagiye Uganda tugezeyo ndetse twashoboye gukora umurimo wari utujyanye ngira ngo abo twahasanze nibo bagira baribara ngo ryabarwariraye kuko babonye ibitangaza byinshi byakorewe aho ngaho twari turi hari bari barwaye amabere hari bari barwaye ibifite ibibazo bababara ariko tugigirayo ku itariki esheshatu z'ukwa kane ngira ngo nko mu masaa 6 twavuyeyo batubwira ngo uburwayi bwakize bivuga ngo ntabwo ari ukuvuga ngo wenda mu Rwanda niho hari imbaraga nyinshi ariko ni ukuvuga ngo aho umurangi iyo yagutoranyije ari we marayika w'Imana akaba akwicayemo akaba avura ni ukuvuga mu mbaraga z'Imana buri marayika afite umurimo akora afite ibyo ashinzwe rero Imana yaduhaye abamarayika aribo baza bakagaruka bagakora ibyo byose ariyo mpamvu buri umuhereza wese wagize amahirwe yo kugira ngo amenye abarangi amenye n'iyo mpano abone iyo mpano namubwira yuko hari umugisha ukomeye cyane kandi umugisha ugomba gukwira ku isi yose kandi rero muri urwo rugendo icyo nashoboye kungukiramo ni uko ibihugu by'iburasirazuba bwa Afurika harimo abarangi nubwo ntarakora ubushakashatsi ngo menye ngo i Uganda bavuga abacwezi ese Sudani y'epfo yo ibita ngo iki ese Kenya bo babita bahe Tanzania Burundi ndetse na Congo ngira ngo yinjiye muri uyu muryango w'ibihugu by'iburasirazuba bwa Afurika aho hose ariko dufite amahirwe yo kuzajya dushobora kubona kuko ngira ngo ubu ngubu imigenderanire y'ibihugu ndumva ari myiza kugeza amagingo aya ngaya tubikesha abayobozi b'igihugu cyacu naboneraho no gushima rwose abayobozi b'igihugu cyacu kuko badushakira ibyiza badushakira kugira ngo tubane neza n'abaturanyi kandi rwose n'ubundi ngira ngo Imana irema ntabwo yigize irema abanyarwanda ngo ireme abanyakenya ibireme Sudani ahubwo yaremye umuntu ngira ngo ikiyazanye imipaka nicyo cyaduhemukiye nicyo cyazanye ivangura nicyo cyazanye ibibazo ariko ibyo byose abayobozi bacu bakora uko bashoboye kugira ngo babiveho
kuko ni ushobora kwambuka n'irangamuntu mbere wagomba kwambuka ufite passeport cyangwa laissez passer nabyo ni ibintu bigira ngo ababigeraho ni bakeya kuko ari amafaranga ariko kugeza ubu ngubu niba wambuka muri ibihugu bidukikije ukoresheje irangamuntu ni igikorwa gikomeye cyane cyiza bivuga ngo rero tubize muri iki gihugu cy'abaturanyi aricyo Uganda twagiyemo simbizi niba na Tanzania ariko bimeze cyangwa i Burundi n'ahandi ariko ibyo byose nawe bitarakemuka ndumva ubuyobozi bw'igihugu cyacu rwose bakora ibishoboka byose badushakira amahoro badushakira umutekano badushakira icyaduhesha amahoro rero bavandimwe inshuti muzakurikira ijwi ry'Abarangi TV ivuga ngo byagiyeho kugira ngo ubuvuzi bw'Abarangi bumenyekane kuko hari benshi babwitiranyaga n'ibindi ndetse bakavuga ngo haba ibi n'ibi ariko ubu ngubu Abarangi bagiye ku mugaragaro bagiye kugaragaza ubuvuzi bwabo kuko Abarangi ntabwo ari business ntabwo ari ivuriro rya rindi ugenda uvuga ngo udafite ibi n'ibi twebwe abavuzi Abarangi nta muntu dusubiza inyuma kuko ni impano twahawe n'Imana rero bavandimwe dusangiye umurimo twishimire kandi tunezerwe ku mpano Imana yaduhaye kandi ngo tutabare abarushye n'abaremerewe Abarangi rero bavura byinshi nk'uko nabivuze ku mpano dufite buri umwe wese yagiye ahabwa n'Imana bisaba ngo iyo mpano tuyikoreshe dusure bagenzi bacu twambare umwenda umurangi yatwambitse aribwo bumenyi aribwo buvuzi dufite buvura nta kintu twifashishije nta gatari kuvuga ngo uravuguta umuravumba uravuguta igicunshu n'ibindi ntabwo dukoresha nta miti yo kwa muganga dukoresha nta miti ya kizungu dukoresha nta kinyarwanda dukoresha ahubwo dukoresha impano Imana yaduhaye rero bavandimwe murumva ko turi no kwaguka niba twari tuzi ko ubuzi bw'Abarangi buri mu Rwanda none mu bihugu by'abaturanyi ubuzi burahari igisigaye ni ukugira ngo dusabe Imana itwongerere imbaraga kugira ngo Imana yaduhaye kuko niba Imana yaradukunze ikaduha impano zitandukanye n'iz'abandi biradusaba kugira ngo twubahirize ku buryo muri uwo muryango iyo babonye nk'umuntu abyimbyenda baba bati n'uyu ndwara agiye kubera iki za karande zabatereje kugira ngo ibatera kubyimba cyangwa se ibyo twita urushwima ariko mu by'ukuri singira ntabwo aba ari urushwima ni uburyo Satani ikora ariko twebwe twahawe izo mbaraga z'Imana twebwe twahawe ubwo bumenyi ni ukuvuga niko Satani yica nk'uwo muryango ukoresheje urushwima bafite bavandimwe mufite ibyo bibazo mukaba muzi ko umuryango wanyu wicwa nuko kubyimbira hari abitaba Imana bazize kurwara umutwe akarwara umutwe mpaka apfuye bagakoresha imiti yose bikanga abo barahari
harabagira ubumuga bwo mu mutwe mu byukuri nabo barahari hari benshi indwara nyinshi cyangwa se imiryango ugasanga nta n'umwe ushobora kubaka ugasanga imiryango yabo yaba umukobwa yaba umusore igitsina gabo igitsina gore ugasanga bose nta ushobora kubaka urugo ngo ruzaremye ibyo byose bizakarande umurangi rero nshuti bavandimwe yaje kugutabara ariko baravuga ngo iyo umuntu yaje kugutabara nawe bigiramo uruhare kuko umurangi ntabwo ufata ku ngufu umurangi ntabwo afunga ntabwo ahana bivuga ngo niba ufite ikibazo ugana abarangi bagutabare kandi ngira ngo bamaze gutabarwa n'abarangi ni benshi ahubwo nkasaba abamenye abarangi kugira ngo nk'uko umurangi adakorera mu bwihisho ashaka gukorera ku mugaragaro n'abatamuzi bakamumenya niba wari ufite uburwayi ukavurwa n'umurangi ngwino ku ijwi ry'abarangi ubigaragarije ababukurikiye cyangwa abakurikira ijwi ry'abarangi noneho bamenye ibikorwa by'umurangi rero bavandimwe twiyemeje kugira ngo mumenye ubuvuzi bw'abarangi kandi mugane amavuriro hari hose ahantu bavuza abarangi usanga muturanye nabo ahubwo ugasanga ubahunga ngo abarangi bararyana ibyo ngibyo ni amagambo mubasange babavure ibibazo mufite bakureho za karande amarozi y'ubwoko bwose ndetse na sekibi ibyo byose umurangi abikuraho rero muri uyu mwanya twifuje kugira ngo tubageze ibyo byishimo twagize byo kugira ngo tumenye abavandimwe bacu bari Uganda kandi batwemereye yuko bazaza bakadusura rero tubasabye ko niba tubwira ngo tuzaza itariki n'iyi muzaze kubakira mubereke urukundo mubereke umuco wa Kinyarwanda Imana yaduhaye kuko Imana yaduhaye ikintu cyo kugira urugwiro cyo kugira umuco wo kwakira bajya batugana rwose bakagenda bishimye ni ikintu ngira ngo udashobora gusanga mu kindi gihugu rero nshuti bavandimwe mwamenye urugendo twagenze ntabwo twari kugenda twese ariko ubu ngubu ngira ngo inzira ni ziragendwa rwose twizeye ko ubutaha ntidusubirayo kuko ngo ifuni ibagara ubucuti ni akarenge ni nibaza natwe tukajyayo ndetse tugaterana inkunga tukamenya n'ibihugu bindi bizadufasha rero urwo rugendo twagenze tuba twifuje kubasangiza kandi tubakangurira kugira ngo ubutaha n'abandi tuzagende ubwo twagiye turi 29 n'ubwo tuzagende turi benshi mwibuka ko twigeze kugira igiterane muri 2016 haje abagande benshi baje kudusura ndetse baratwishimirwa twabakiriye ni ukuvuga rero twagiyeyo tugenda twisanga kubera wa muco abanyarwanda tugira twabafashe neza kandi barabitweretse nabo uko badufashe kugira ngo ugende mu rugo rw'umuntu wakira abantu 29 barye banywe baryame ni ikintu gikomeye cyane murumva rero abana b'abarangi umurangi arahari kandi umurangi afite urukundo kandi narwo ashaka kugira ngo rukwire isi yose mbifurije rero kugira urukundo nk'uko umurangi abidusaba mbifurije
ubugwaneza mbifurije imico myiza mbifurije kugira impuhwe dusabwa uko bukene nuko bwije kuko wenda ku ruhande rw'ababuza barangiye abaganga abavuzi bavuza barangi bazi ibibazo duhura nabyo abantu baza barakubise hirya no hino mu bapfumu n'ahandi hirya hino bakatugeraho barashengabaye ariko twibwe nibyo twiyemeje kuko kugira ngo umuntu ajya guhe iyi Mana benshi barayifite ariko banze kuyikoresha rero umuntu agira abafata ku ngufu bana babarangi cyangwa bahereza n'abana babarangi umurangi ntabwo afata ku ngufu ahubwo gusaba kuko nk'uko uba waratabawe ukagirirwa impuhwe n'imbabazi nawe zigirira abandi rero nimukomeza mutyo isi yacu izaba nziza ngira ngo hari byinshi bizahinduka ari intambara nta zizaba ari urwangano ari ubugome ari ubujura ari ibindi byose bizacika rero mbifurije amahoro y'Imana kandi mbifuriza no kugira ngo mukomeze umurangi kuko ni igisubizo cyo kuri iyi si twabonye murakoze muhorane amahoro y'Imana mubane n'Imana n'abamalayika bayo murakoze cyane.